Yewe, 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 niko have. Biriya ni ibiki barimo? Niko di, have, yewe mama, ni ibiki, ni Niko Kanzayi. Nabikubwiye ariko. Niko. Kanzayi. Karame mujyana. Ibi ni ibiki murimo? Umwana afite inzara, tugiye kumuha amata rwose. Mwana. Pfundikira vuba muhere. Rebera n'impamo y'Imana. Pfundikira vuba nihere umwana. Ngo? Nihere umwuzukuru. Rebera mujyana. Niko ye baba we. Ariko nta soni mugira. Kanzayi. Umwana yicwa n'inzara. Niko. Amata hano. Ndakumva. Ni ryari koko tutababwira ko nta na rimwe kirazira kikaziririza Ariko ibyo babyishinga. kuba umwana ikindi kintu kitari amashereka ataruzuza amezi 6? Rwose mujyana. Ariko njye narumiwe, niko. Yewe. Uyu muhungu wanjye ntabwo nakandakandaga akajumba cyangwa agatoki mu binyigishi nkakubamo, tujya mu nda, tujya mu nda, nkabona adadu. None se imyaka afite nuko angana Reba ubona nanjye bihura? ko nasaziye imburagihe, ese ku myaka yanjye nakagombye kuba Kanzayi. Ariko ibi ni ibiki mama? Koko. Ariko rero mujyanama, ntundenganye, nanze gusuzugura amabukwe pe. None se ni ikihe kibazo gihari? Umwana rwose. Gapantaro ko aje kuvuruza ngo umwana ararwaye, ngasanga mushaka kumugira amata. Wenda arwaye inzara, nta kindi arwaye rega. Warwaye iki? Ni inzara. Kanzayi. Ni ukuri, kuva kera gihe rwose hashize igihe nta Nawe mashereka koko mbona. uzi Ariko se ntubizi uzi ko ku wowe kigo nta- nderabuzima bagiye babitwihanangiza, nawe kuko bigishije ni wowe. Yenda ntunahahira urugo ntazi. Oya. Guhaha ntabwo byakemutse. None se umugore Ntabwo wawe wariye? ntacyo namushinja pe. Umugore wanyweye yabura amashereka? None se kazi ni iki gituma ubura amashereka? Ariko se ko mushyiraho ku ibere agakurura ntagire ikintu avana, ndagira ngo Uriya rero hari amakuru mudafite: nta mubyeyi ubura amashereka. Icyo mutamenya ni icyo gukora kugira ngo amashereka muyabone. None se sibyo ndi kuvuga njyewe rero? Wikomeza kunkora muri sirivo ngo umwuzukuru, oya, ni nagende. None se gapa wasije mama wawe koko? Uyobewe ko yari umujyanama w'ubuzima koko? Umwana acike ngo muraza. Ariko wafashe umwana bite byawe? None se waretse akifatira umwuzukuru? Oya, mbabarira, mfatire umwana. Niko. Mujyana, mbabarira, ongera ubigishe, ndabona mama. Mbabarira, ujya kwigisha hariya iyo hirya. Ariko Mama, rwose twubahane. Gapana, Twubahane. ubwira mukecuru atuze. Umujyanama w'ubuzima Ntabwo ari ibyo ngibyo. ntabwo ari uwo gukoresha gutobaturwa gutuka Umva mukecuru. uko wishakiye, afite inshingano. Kanzayi. Niba hari aho muvanye nawe wigireyo. Hehe? Wigireyo, ndabiri umwuzukuru. Tega amatwi. Umwana ambere cyabene aka kageni. Mama. Ngo ni ibyo babigisha, ngo ni ibyo babayobye. Ariko rero mukecuru, abajyanama Amata ntabwo naguhaye ukivuka. Bigenze bite kugira ngo ugire amahane? Niko Kanzayi. Ntabwo ibyo nabyemera. Uyu mwana akivuka mu isaha ya mbere waramwonkeje bihagije? Ibyo rwose.